Hello guys, nguhaye ikaze hano kuri YouTube channel How to get paid. Nje kukubwira uburyo ushobora guparticipatinga muri event iri gutanga amafaranga. Ni event iri kubera kuri get.io yo gutekinga dogs. Niba warabikurije kuri get.io ubwo nyine ndavuga kuri dogs airdrop, musko baduhaye uburyo bwo kubikuriza kuma exchange nka Bybit, OKX, Binance ndetse n'izindi Telegram wallet n'iyi get.io. Hanyuma iyi get.io mu masaha ne batangaje ko bari gutanga miliyoni 5 za dogs ku bantu bari bu staking cyangwa se bari bu participating muri iyi event. Nkuko narimaze kubikubwira, iyi event yatangiye ku 27 uyu munsi izarangira ku itariki ya mbere, ni ukuvuga ko ni iminsi igera kuri 5 cyangwa se ne hafi aho hagati y'iminsi 4 n'5. Uri kubona ko uburyo bwo gu stakinga izi dogs uzabona profit ingana n'ijana na mirongo irindwi na rimwe ego ku ijana. Ubwo rero ushobora no kuba ufite dogs zawe ahantu runaka udashaka guhita uzigurisha aka kanya, kuko mu by'ukuri ntabwo dogs yaje iri ku giciro gishimishije, nubwo atari kibi cyane, kuko wenda twabonye amafaranga nyina laho wenda nyine na gihombo kirimo, kuko na gishoro nkanje nabonye amadolari 85 ibaze gukorera amadolari rero 85 ni nk'ibihumbi 100 gutyo, na gishoro nagari bibi. Hanyuma nawe niba ushaka gukorera amafaranga kuri internet na gishoro, nyamuneka iyi video uyihe like, ukore kuri subscribe kugira ngo igihe cyose nkizeho video ujye uyibona mu ba mbere, kandi ndabizi uzanshimira niba warakoze dogs wakabaye unanshimira mu by'ukuri. Dore ko biracyanakomeje. Hanyuma mwibuka abantu twabikurije kuri Binance baduhaye ngiyewe rugerekana itanga ho rugero bamaye dogs coin 10,000 by'uko nabikurije kuri Binance. Nawe rero niba warabikurije kuri get.io ukaba utaragurisha cyangwa se ukaba ufite ahandi wabikurije hariho hose, ushobora gufata ziriya dogs zawe ukazizana hano kuri get.io kugira ngo nkwereke uburyo ugiye kuzikorera staking, ukazabona inyungu yuko wenda ushobora kuba warahodinze wenda dogs nyuma y'iminsi 5 yarazamutse mu gaciro, cyangwa se ukanabona no kuri izi dogs bazatanga miliyoni 5. Uti bikorwa gute rero? Tugiye kujya kuri get.io, birumvikana ugomba kuba ukoresha iyi exchange ya get.io na application udownloadinga kuri Google Play Store cyangwa se kuri App Store niba ukoresha iPhone, ukiyandikisha biba byoroshye cyane. Hanyuma bikorwa gute? Reka ntegereze ifunguke mwereke uburyo wa participatinga muri iyi event ukabasha kubona amafaranga mu by'ukuri. Hanyuma get.io ikimara gufunguka ndaza hano kuri N. Nimara kuza kuri N ugomba kumakinga sure ko waswitchinze hano kuri startup mining, kuko hari igihe bishobora kuba biri muri startup gusa cyangwa se biri hano muri loan. Icyo usabwa ni ukuza ugakanda hano kuri startup mining cyangwa se akaba ariho ushyira. Hanyuma uri kubona ko hano hariho coin zitandukanye, ngiye nshaka kukwereka iyi yitwa dogs. Yego, yatangiye mu kanya. Reka nyifungure. Uri kubona ko izamara iminsi 5, hasigaye iminsi 4 n'amasaha 18, izarangira ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9, aho bazafata abantu bakoze participation muri iyi event. Ubu kugeza ubu harimo abantu 537. Ubwo rero nibashaka bazabe ari abantu 1,000, abantu 100 ngahe bazabafata babagabanye miliyoni 5 za dogs bagendeye ku mubare buri muntu yagiye akorera stake, kuko uri kubona aba bantu 537 bamaze gukora stake ya dogs miliyoni 203. Ego, nawe rero ushobora kuba ufiteho dogs zawe ziri hano kuri get.io, byumvikane ko zitariho wabanza ukazizanaho.
cyangwa se niba ufite amafaranga ushobora kuyagura dogs ufite USDT ushobora kuzigura dogs dore ko ari bwo dog ikimara kuba listed kuma exchange atandukanye ndetse mfite icyizere ko iyi dogs zizazamuka mu gaciro ushobora kuba wayigura rero ukaba wanaza nyine uga participating muri iyi dogs staking yo kuri get.io hanyuma igihe uraba ufiteho mwa dogs ibihumbi 10 wazigejejeho hano uraza kubuza hano kuri stake hanyuma minimum stake ni dogs ibihumbi 10 nkuko nabikubwiye hanyuma uraza kuba ushyiramo dogs ibihumbi 10 njyewe rero hano na dogs mfiteho kuko njyewe ndi kuzikoresha trade kuri Binance ngira ngo mwarabibonye gusa wowe utari kuzikorera trading cyangwa se uzifite ziraho gusa waraziholdinze nakugira inama yo kuba waza hano kuri get.io ugaparticipatinga muri iyi dogs staking hanyuma kugeza ubu magenga ya ese dogs iri ku kihe giciro nabonye mu byukuri aho merukira kukwereye kira igiciro cyayo ndi gu trading andi kukwereka ibyo wabikuza amafaranga akakugeraho kuri mobile money mu byukuri na dumping ihambaye yahabaye kuko igiciro kiracyari hafi aho ngaho nyine nta bintu birenze ibyo kuri igiciro cyazamutse cyangwa se cyamanutse rekanze hano kuri trade kugira ngo mbikwerekere hano kuri Binance mu byukuri uri kubona ko ndabona cyakoze ibashije gukora move ho gato kuko yegeze kumanuka igera kuri 0.011 ego mu masaha ya nimugoroba ariko ubu nyine ndakeka izazamukaho bigaragara cyangwa simanuke bigaragara nka nyuma y'iminsi 3 uri kubona ko mu byukuri ni gutya ibiciro bya dogs bikomeje kugenda bihagarara hanyuma rero niba warabikuje ni ibintu byiza niba utarabikuza ndagira ngo uze kujya kuri aho wamanyiye nyine izi dogs urebe niba batashyizeho uburyo bwo gukrayiminga ukabikuriza nyine kuri tonikipa cyangwa se kuri nanika studio wallet gusa birumvikana urakenera gaze fi n'ukenera gaze fi uraza kumamagara nzi kugurishe ubwo nyine ndakugurisha toni cyangwa se niba utarabikuza dogs zawe guri kubona hari ibiri kukugora nyandikira kuri WhatsApp nimero yangiri muri video description nkwereke tuvugana uburyo nagufasha cyangwa se uzinyoherereze mwoherereza amafaranga kuri mobile money wibuke no kujoininga Telegram channel nange namo update link iri muri videos description box ukande no kuri subscribe kugira ngo igihe cyose nzanye project wakoresha ukabona amafaranga kuri internet nta gishoro uzaba uwa mbere uyikoresha hanyuma ibihe byiza ndabakunda cyane bye bye na utaha.